Umudefanseri nagerageje kubaza abantu bamuzi uko akina n'umukinnyi n'umutipe witwa Mihigo yabayeyo muri Cameroon n'umunyarwanda azi umupira wa Cameroon pe yambwiye ati ikintu cy'ambere agira non defanseri mwiza mu madiwere donc yaba nimero 4 mwiza afite gatanu mwiza umukoresha kakuri ya Virgile ashora cyakonate cya Liverpool kikavuga ati kubita abantu bashwanya guze wowe gongana nabo hirika satura cyangwa kuri ya Vidic yakinanaga na Ferdinand Ferdinand mukontrola akamushora kamwe ati fata akina gutya donc ni umuntu ukenera umuntu donc umukomanda umwerekera fata uyu jyaha kora ibi ni umuntu mwiza iyo afite umudefanseri mwiza umureberera umwerekera noneho akaba umukinnyi w'umubola ewana yavuze ati umupira ku kirenge kuzamura imipira ama transversal ariko umwe defense arafata baraga sa niwe yidegaja ayizamura mu mpande ati arabizi cyane avuga ukuntu ari mwiza mu kirere amaduweri yo mu kirere ni umudefanseri ni costone umusore aba Cameroon ariko akunze kuba bameze ni umuntu kabisa ufite umubiri yavuze ko akantu gusa kamwe kamugora nk'ibintu ngo bijya one on one kango awe n'umuwingu ucenga cyase n'umwata kucenga wa undi w'umunyamayeri menshi ukubagana cyane bikabije wihuta none bakaba ari babiri bonyine adafite nka couverture hafi aho ewan ashobora gukora amakosa ari amagwaya rwose aragukandagira ubwo nyine umutuku wazamo penalty ayikora ari muri situation donc si mwiza mu bijyanye no gusoma movements z'umwataka baro iri hasi none ngo amustope mu bwenge akureya Virgile akureba akareba ukuntu uri kuza akareba ukuntu trenze agahita amenya ati baro giye kwishyira hano agahita yigutanga kayigukoro nta kosa cyangwa nka bati yago Silva cyangwa bati yago Silva ukaza ukikarakasa ugakora utuna kakubara akareba ibintu uri gukora akagukoraho neza nta kosa cyangwa se nka katauti kwa muzi akiri katauti ya mati ubwo rero utumenye nibaza ku bo bashobora kuba bakinana muri Muraxe hagati ya Clement birumvikana ndetse ubwo na Prince kurikije kari tuvuze nizo baba bakinana ibyo bavugaga byo kumukaruma byo kumuba hafi ubona ya fitinga neza ari kumwe nande Muraxe APR ntekereza ko yaba Clement ubwanje kuko Clement ripoze wenda kuko ari umudefanseri navuga ngo ufite experience kurusha Clement hari igihe buriya na biriya bintu yango kane gatanu muri modern football ntibigikora cyane kuko abadefanseri n'ubundi bahagarara mu buryo busa n'ubuteganye kane na gatanu ahubwo nyine bagahana ayo masiri cyangwa se bakumvikana kuzajya yiyangaja muri duelli n'ugomba nyine gusigara inyuma agomba kureba uko ibintu biteye tekereza ko yashobora kuzafata n'ubundi nk'inshingano zo kuba nimero gatanu kuko par experience akenshi usanga ari wo bakomanda nubwo yaba agira uturere ariko yakurusha experience kuruta akenshi usanga ari ukora imirimo ya nyuma wakagushora mbere so umudefanseri ya APR ifite ntekereza ko Clement yaba mwiza bose kubarusha nkurikije uko yitwara donc uko mubona ni umusore uri pose ni umubola ntakora amakosa menshi why not na Yunus Yunus bari kumwe noneho Yunus akaba ariwe wikinira noneho kane kuko Yunus afite na taye sore pe nje niba ari umudefanseri nemera icyerekeranye no gutsinda igitego cy'umutwa wa Pere ibyo byaba bibaye impaka ndende byazajya bikugora kuko ari babiri bombi ukuntu bangana n'amakosa ya metero na 80 kuzamura babasore cyane imipira mu kirere vraiment ntiwakora kabisa na Yunus ni mwiza na Buregeya why not na Buregeya Buregeya we ariko agakora yugomba gukontrola defense none nka Buregeya akina meze nko muri Bero muri ibyo bya kera abo bose abo nari mvuze bombi abe Clement abe na Yunus baba beza aribo bagomba gukina kane cyangwa se bazajya bajya muri duel uyu akaba control ariko umbwiye ngo uwamukontrola neza kurusha abandi ni Prince kuko Prince niwe ufite mako kantu ka leadership ni uvuga ni ukomunika n'ubona umenyera ibyo bintu byo gukomanda n'ubundi iyo yakinnye n'ukina gatanu akazajya ashora bari abahungu akabwa tukura ibihagarara ha girutya niwe waba donc numero 5 mwiza wenda kurusha abandi mu gihe uri yakina kane ariko ngo twabivuze mu isi y'umupira w'amaguru ugezweho ntabwo ibyo bintu bigikora ngo uyu ni kane cyane uyu ni gatanu ubwumvikane hanyuma arore hari ikindi kibazo abakunzi ba APR bagize tuva kuri iyi ngingo cy'amatsiko bagize ukurikije abakinnyi ba APR maze kugura n'abari bahasanzwe ubona ari nde wakwambara igitambaro cy'ubu kapiteni wowe mu busesenguzi bwawe bo ekipe ya APR ifite ekipe yihariye ifite ukuntu iteye mu mimerere yayo n'uburyo iyoborwa ekipe yihariye of course ekipe y'ingabo z'igihugu
ntabwo rero yitwara nkandi makipe yose asanzwe mu guhitamo kapitene kubera ko kapitene wa ekipe nufite inshingano zo kuba hafi abagenzi bari ko no kuzamura byo bahura nabyo kuba en contact n'umutoza cyane pourquoi pas SG ndetse nabayobozi ba PLFC kugera mu ngabo birumvikana akaba rero ari kintu cyakitonderwa cyane kubona kapiteni wa APRFC usanga amandi makipe mere joueur umukinyi mwiza ari we ufite amajwi kuba kapiteni hakasamo nakantu ka leadership ariko kuri APRFC ntabwo ari cyo biratandukanye APRFC birumvikana ntabwo nzi nda system ikoresha ko ari amakipe atora kapiteni abakinyi bagatora hari n'amakipe umutoza ya pointing a kapiteni hari na makipe prezida wa ekipe ahitamo kapiteni w'ikipe urugero Musanze FC yes nuvuga tu unique kapiteni wanje urumva amakipe rero batandukanye APR football club rero kuba impamvu mbikoje nuko amahirwe ya prince yo gukina kugeza ubu ngubu kuko urumva Jabeli aragiye prince niwe arufite igitambaro hanyuma agakurikiraho Ombolenga ariko Prince nta uharurebeye na lineups dupanga probably bose bashobora kuzajya babanzamo amahirwe nyine wenda yo kubanza mu kibuga sa nkaho ari makeye niho nari mbere buregeya Prince mbere na mbere ko kapiteni byo gomba kuba kina no cabana buregeya Prince nyine equipe APRFC impamvu itandukanye buregeya Prince ntabwo mfite cyo kubwira cyuko ntekereza impamvu yo ndabaye kapiteni non plus na Jabeli kuba wenda amayaramaze yari kapiteni nawe ibityo rero anicyo ndamutse ari nje umugena mfite bende byo nareberaho nkaba nagena kapiteni ariko ekipe ya APRFC uretse n'abakinnyi mu myanya uburyo igena abakora ibintu runaka n'inshingano runaka ni ibintu by'ubudasa ni ibintu yihariyeho ibyo nyibyo rero ni ikintu umuntu uwo ari we wese utari muri APRFC tekereza kugitekerezo cye kitagiraho gihurira nibiba nge rwose kuvuga ngo kapiteni wa APRFC yabuye kubera ko afite iki afite charisma y'ubuyobozi yo kuba ari leader ari umukinnyi mwiza ibyo ntabwo ari byo bikora hariya nkurikije uko mbibona bityo rero kwa pointinga kapiteni bizava kuri will chamani ni musha ntabwo wenda uko byari bisanzwe bimeze afande CDS ari chairman yego sinzi uko bizagenda ari chairman musha afande Richard Karastira ntabwo nzi uko bizagenda n'uburyo wenda atekereza kapiteni ariko nta gitekerezo rwose nta opinion kuri kapiteni musha wa PS gusa no muri coaching no muri coaching ubundi mu mupira akenshi abatoza ni ushyiraho uburyo bwa kapitensi ni ubigena ntago bigenwa n'umupira na donc na administration ya ekipe isanzwe abayobozi ba perezida cyangwa ba CEO bamuha igitekerezo kuko wenda nabo baba bafite uburyo babibona baba baza abo bakinnyi baba bazi uko bameze surtout naho umutoza wa peri ni mushya ashobora kuvuga ati mu bakinnyi ndashaka gukoresha wenda umunyarwanda abe kapiteni bakamubwira nyine abo bazi bari basanganwe uwo babona ufite izo skills we nakazitoranyiriza hari uburyo bwo kumutoza yamuhitamo ubwe hari n'uburyo bwo kuba yahabakinye uburenganzira bakitoranyiriza bakavuga ati n'uyu nguyu abatoza bagira stress zitandukanye nka Guardiola abaho udupapuro mu gatoro wabigira demokarasi akavuga kanaka uwo uratekereza nde buri wese akavuga Real Madrid n'umukuru numaze imyaka myinshi muri club yeah. Nubari kapiteni automatic baba byumva yeah. Man you ten hageje wundi barabimba bajije yaravuze ati ngiyewe ndatimitamo kuko ni neza y'ikipe mbambazi nyine so biterwa rero reka turebe umutoza wende wazahitamo muri APRFC niba ari umutoza uhitamo kabisa hanyuma Lorenzo turaje afite nandi makuru reka tunyurukire Huye nihuye ngira ngo hari ibintu byinshi biri kubera ekipe ya Mukura ntabyo isubiriye ni ekipe yari meze neza cyane asize ishize yagumanye umutoza afamia ya Lofti umunyatunisia Lotfi ntabwo ari Lofti banka rijya gusa Lofti afamia ya Lofti iryo zina tujya turyibeshyaho kuko ka Lofti niko gasanga kavugitse ariko tayize imbere Lofti ekipe ya Mukura rero imyitozo yayo yaratangiye yiganjemo abakinnyi bakiri bato mu makipe bo mu ikipe ya mbere hari gukora barindwi bo mu ikipe ya mbere bw'abandi na batoya barimo kureba ko babona abandi ba elite 3 muri sezo iza barindwi rero umutoza
ngo abandi bazatangira n'umutoza kwa mbere mu basinye hari gukora muvandimwe Jean-Marie Vianney wenyine mu basinye basa abandi barimo nabakora test batarasinyishwa harimo Murundi n'umunya Gabon bivugwa ko ngo yoherejwe n'umutoza mukuru uri butangiza imyitozo kuri uyu wa mbere bombe rero bakina mu kibuga hagati harimo kandi ngo agasore gakina muri Nyanza FC bita Di Maria kari gukora test ushobora kurangira bagafashe hanyuma kandi ngo na Rushema Chris nawe wasinye avuye muri Marine FC nawe ngo ari mu myitozo ya mukura umusore muhanga cyane urumva ko mukura sister wabihuyesha what tena sister wabihuye kabisa ante de Guillaume sister wabihuye tabwo sister wemwiza ubihuye kabisa uramukwizigira yaramunyeretse mari mwongerera uburanga match ya mavubi uvuga mwiza ushingwa yewe inzobe mari rwandi mwongerera uburanga urumva ni na famiye nyine ko ako bavuka ibutari barushema right ni nahi wabahubwo yes barushema Chris wabo ni ibutari atarutse mu kwizigira yabwiraga ko nubundi arabo muri iyo neighborhood yaho mwarakore bo murumva ko rero equipe ya mukura ntabwo ari bibimeze neza iri mu ngamba yagumanye mu muzamu wabo yihifikiye rwose ni Nicolas Sebo atabandi bose yagenda yegeranyaho gake gake ifite mere jwere wabo ifite umutoza wabo ikibafara kimekire bano nyira amasezerano Alex Ngirimana Alex donc ubwo nabyo ni byiza ujya gukora transfer burya utangira wongera amasezerano abeze ufite ukagenda wongeramo burya urumva ko ni logique rero y'umutoza w'amahanga ubwo rero biravuga ko yasabye abakinnyi bamwe na bamwe bagomba gutandukana n'ikipe ya Paris Football Club urumva ko ni imbaraga igomba kongeramo notamment Anisseti Chimwe Bola mukinnyi w'umuhanga cyane ndetse na Mugunga Yves urumva ko rero Mugunga Yves n'umwataka mwiza n'utagira mwiza cyane baramutse Paris Football musimo haye ngo bategereje nyine igisubizo babonye mu playmaker nka Anisseti n'utagira mwiza nka Mugunga Yves hari umuntu wamwe ikintu ejo Lorenzo ngitekerezaho yaravuze ngo impamvu Anisseti ashobora kubabarirwa nyine akaguma kuri ya lista Axelle yaduhaye yababarirwa nuko ari we nimero 10 uzabusigaye kuko Jabel wazaba yagiye bivuga ngo Shibu ntabwo yabafite umusimbura typique ku mwanya we okay hari uburyo wavuga wenda byo guhengeka uti mubo dufite muri Mediane hari uti guhengeka kini 10 mu gihe Shibu batarimo ariko nyine wa mukinyi n'uwitwa Songwe ariko ngo afite kandi zo gushyira ku 10 nubwo ari umuwinga cyane ngo rwango bashobora kwaranja mu gihe wenda habuze nimero 10 ndarindi kumana akabona umwanya na Jiberi asonga akazigaruka ku 10 ego hari rero ko nambwira ngo bashobora kumugumana nk'umusaba mu bakinyi b'abanyarwanda babasimbura nta wamenye nyuma reka tugaruke nyarugenge tujye muri equipe ya Kiyovu sport yo rwose ku munsi uwejo ifite inteko rusange murabizi ko kunshira ya mbere bayitegura yaburijwemo ni mu kwezi gushize yaburijwemo nuko abafana ntabwo ari bishimye n'abanyamuryango muri rusange bituma bayiboykota ntiyaba birangira nta cyemezo gifashwe rero ariko icyabaye president Yovenal ndetse na Ndurimana aka general bahise bakora geste yashimisha abafana baguza abakinnyi beza abakinnyi batatu beza kabisa bamara amazina naza umutoza kukuras nawe urumva ko ibintu bimeze neza donc berekanye ko nibura nabo hari icyo baryamiye hari icyo bariho abanyariberiya baramanutse ibintu bimeze neza cyane n'ekipe iri ku murongo bivuze ngo rero this time byitezwe ko inteko rusange igomba kuba ibintu bikagenda neza cyane okay hari ubutumwa wenda buturuka mu buvugizi bw'abafana bwa Kiyovu Sport hari yitwa nde Hemedi arimo aratanga ubutumwa rero kugira ngo n'abafana bashaka kumenya icyo abayobozi babo batangaza icyo bavuga bazabe hafi aho kugira ngo bakurikire inteko rusange aragira ati mu izina ryuhagarariye abakunzi ba Kiyovu Sport nshingiye kubasha nahawe na president wa Kiyovu Sport Association ndayabashishikariza rero abakunzi ba Kiyovu Sport bose by'umwihariko abanyamuryango kwitabira inteko rusange izaba ejo isatatu kwa Lando Shelando urumva abafana rero bifuza kureba abayobozi babo no kumenya ibitanga ibizaba bitangarizwa mu nteko rusange ntibahejwe abanyamuryango nabo baremerewe kuhagera bakazagezwaho ibyavuye mu nteko rusange isojwe ubwo nyine nyuma nirangira president w'abakunzi ba Kiyovu Sport bwana harya bwana arubatse arubatse bwana minane heme harya ngirango nawe yo kase yo kare umugore
Bo, uwita bwana ubundi ni umugabo wubatse. Karakarakarakara. Ishyo n'acyabantu baje bakimenya, umuntu witwa bwana ni titre ihabwa umuntu wubatse. Okay. Bravo. Kuvuga ngo bwana rugaje uri ganini ni abomination. Nubwo nubwo icyote tudakwiye. Uziko ibintu uvuze. Ari no komeza kuvuga ngo umunyamategeko. Wewe nibyo. Bashobora kukumerera nabi. Aya basikinyarwanda bakorera reaction barabyemerewe turi turi onea kandi turi live. Batwandikira ariko bwana ni titre y'umugabo wubatse. Okay. Iyo rero kuremede kureho ushaka ngo rero ni uvandimwe umutalamu binani Hemedi. Ubwo rero cyo vurumva ko vrema ibintu bimeze neza cyane. Ubwo rero iyo ni cyo vu sport ku ruhande.